zibijyambere rero we na Mutoni na Soso bafite umugambi wo kuturoga noneho wehe bakakuroga we na mukecuru oye ba Soso bo bazakuzanira uburozi hamwe ba Soso nge na mukecuru baturoge noneho nawe Gayeli yiyemeje kukuroga hanyuma se yamurakundirwa bikagira sibyo noneho ukagerageza n'ukuntu yawe narakaburike nawe ibintu byose akabyibagirwa rega nanjye sigaye mpura na profesa yarangiza akabiye uziko nawe nyina asankubimbwiraho nanjye rurira ariko nanjye ndabyumva ko arakashaka ko aramubwiye ko nanjye nshaka kumurimbura oya by'ibintu hano byadogereye ibintu hano mu rugo rwose akaraza akantuka reka sinakubwira mbese ibintu ni intambara oya namara kwibagirwa uri kumva namara kwibagirwa ibintu byose bose bakibagirwa biradufasha kwihutisha gahunda zacu dushakisha amafaranga rigana nira disigaye n'inziza rwa wayita natwe tukagenda tukagerageza tugashakisha na muto hanyuma se bigenda bite ahubuze ibintu byabaye kumana yanjye nyine Gayeli we noneho zaye na Gayeli nibyo byabikomeye cyane nyinjira hano mu nzu Gayeli yankanze arankanga bishoboka nsohoke ngo abare kabiri nasohotse ucanga ngo mfate nga menshi igipangu yari kuba kurenze se guteruye yari kurenza yo agusonitse ariko bigenze uto ibiro mfite ngo ntabwo byamugora umuntu guhita nterura ndenze igipangu ariko yarabanje njye nsigaye ninjira nta no kuvugana narabyihoreye kubera ubu maze yankangaga ngahango niwe ngo niwe murawe ngazagusohora noneho yamaze gushinga icumu nyeye yanyumije pe siko numiwe gusa nyine namubwiye yuko nakumva umugambi bafite ishyubwoba baratutira umugambi se bafite bumeze gute ubwe ntabwo muzi bijya mbere we na Mutoni na Soso bafite umugambi wo kuturoga noneho wehe bakakuroga we na mukecuru oye ba Soso bo bazakuzanira uburozi hamwe ba Soso nge na mukecuru baturoge noneho nawe Gayeli yiyemeje kukuroga hanyuma se yamurakundirwa bikagenda akegukana hano ngo iyi nzu n'ibi bintu ubundi sinzi uwo bapanze kuzabana umwe muri bariya uwo mugambi bafite nacyakinze reka ahubwo ikintu gitangaje kirimo ubungubu yaba ntuza Mutoni yaba na Gayeli bose bambwiye ko bateranye amata nyine bose ntuza Mutoni arabyemera Gayeli arabyemera ubwo rero ubwo niwe bazahita babana ahubwo se umusibe ejo ntabwo nari ndi iwanyu mpuye na Mutoni arimo amundegera ngo Gayeli ngo ntabwo amwitaho ntabwo agira ute nanjye ndamubwira ati ngiye ntibindeba uzagenda ubwire mama wawe aze ahure ajye mu rugo njye nzamurangira agende ababwire cyangwa se bazumvikana ubwabo ko ngiye ntibyaba ntabwo nari mbiri urumva ubwo rero Mutoni niwe bazahita babana kuko niwe babipanze kandi Mutoni nawe uzi ahantu uko umuntu gucuruza imigambi yabo yose twarayivumbuye nanjye naje mu rugo iwanyu mpura na Soso nyine turaza turicara nanjye nagura iki nubwo yari buzindeba ndanarifata ryaho igikina kindi ndakimuha buriya bazi ko ntabizi nyine ariko mba ngira ngo murebe gusa mana yanjye nawe ubwo umugambi wawe nawe ngaho ugeze naho ugeze mwirinde noneho Gayeli mwirinde cyane bishoboka ahubwo si ikintu gitunguranye nabuze ibyangombwa by'intumaza by'inzu byose sinzi iyo byagiye rero ubwo niwe ubifite niwe ubifite rwose ntabwo mbizi ngira nawe bishatse ntabwo se niba cyane nabisize bya ninde wabyimye byagenze gute biracyaje mugomba kuba imwaka ku kibi n'ikiza kuko nose mutaramuzana mu nsiko mwamubifite kandi ko nta wundi mubana hanyuma si ubungewe na Gayeli ko nanamwohereza no mu rugo cyahise nkagenda nkabwira ababyeyi ukuntu bimeze tuba sikuntu zimeze wese uzabakira gute nyine ubundi kintu bagura na Soso kuko nkinjira hano nahuriye na Soso ku muryango na bose yaravuye mwahangaza yavuye mo hano yaravuye gupanga na Gayeli none aho mwingiye ntabwo ikirenze isigaye yabaye ntuza konferensi bumva murabivuga se ahubwo murabizi icyumba cy'inama niba muzamugenda mugafunga sinzi Soso twahuriye ku muryango ubwo aranyibwira ati nyine nahise mukanga aramubwira ati ubwo si bwa burozi bwawe uzanye ne profesa ati ahubwo se musenga imana munayishimiye ni uko amafaranga ndayabuze ati niyo ndi kubura nimbubona nawe nzahita nkurangiza kuko bari bafite umugambi banabikuje amafaranga ayo mafaranga 130 njye na mama tuyaga aho turayatsinda niyo bari bagiye kugura muri ya minsi Gayeli yazaga mu rugo buri munsi yabaga aje kubareba yari misiyo ubwo bagendaga barunda reka hari n'igihe ngewe Gayeli ubwo yageze kumwira ngo mu ngingo kurya ngo ndi kureba ngo ukuntu uza ku matachi
ngahantu ngo heze ngo umuntu ngo yanywera ngo inzoga n'iki byose byumva se yego nayo rero yaryaga ubwo rero twese tuyabika nicyo cyabaciye intege ariko n'ubundi bari guhiga ndi nabo ntibicaye njye na mama tumaneye ku munsi ku munsi rero namwe mukora uko mushoboye rwose mwirinde cyane ndabyumvishe kabisa nyine nari nibereye mu bintu njye najyaga nahuraga na muto na kancanga nahura na sosa kancanga na gayera kancanga aho gayera urebye imyitwarire afite ngo ari kumbwiza inani na rimwe ahubwo ubu ngubu tuvugana ngeze hano mu nzu mashini yanjye nayibuze ndebye mashini hari akadokima nashaka gukora nyishakishije ndayibura ubwo yaba yayigurishije atagenda buri se nabwirwe n'icyo ahandi ahubwo washaka kuko babuze amafaranga rero bagurisha rero bagiye kugura ese ubundi mwamusohoye akagenda cyangwa akajya muri ka kazi wa mupanga ye yabagamo cyangwa umuvandimwe se arumva aba ariho mumujyana umuvandimwe ntabwo aba yumvura amubwira ntabwo akumva nasi ntambara y'abavandimwe si nk'iy'umugore n'umugabo hari umuntu ugiye hagati naramwiyamye byigeze aho nanone namuhaye na hariya ku ntuza hari ahirya kuko akakazi umukodesha nawe ati genda ushake igitanda n'iki uhabe ngo nimba wumva ishaka n'ibyo uzajya kuhava ubu ngubu agomba kuba hano oya niba umubwira ibyo ko mwamuvumba arabyumva kuko nawe nkimara kubimubwira yahise acika intege aracuba ubwo sinzi niyo agiye urumva cyakora reka ngo werekeze inzira ntunganye nyine ibintu byo kurya ahangaha ugiye turabatekera sheri rwose ndabinginze ubuzima burahenze none se nimba umuntu afite gahunda nuko nyine ndabyumva none se wabyitwaye mute nanjye nagiye nshaka amafaranga yawe kuko wari waje urampangayikisha ubwira nabi yiga nanjye nari nyafite ibibazo nuko nyine nashakishije muri bya byose byari biri hano mfata amashini aba ariyo ntanga gukora kenaye namusize ahangaha nyine oya wagombaga kubigenza kuri ibi kumva nawe ntukaba umwana reka jya umenya ubwe ibintu biri muri inzu ntabwo wabura ikintu kimuze ikibazo amafaranga nyine ngaya ureba si wakoze rwose nayigurishije ibihumbi ijana na makumyabiri nkuraho ubwo wavuyeho mirongo itatu hasigaye mirongo icyenda ubwo si ubwo ndi kwibaza nyine kuri ya gahunda ubona ibintu bisa n'ibyadogereye ibintu byo rwose umva byakaze byakaze ibintu byo ugomba kubyihutisha cyane cyane ariko ugashaka umuti kwa kuntu urangara nawe rwose umva uri mu mazi abira n'urumva nsigaye si byo kandi umuto kwibagiza urabizi ko arangaye nyine kandi raki yamaze no yakuvumbuye igihe ubwo twakubitanaga hariya yakuvumbuye kumva yakuvumbuye gusa hariho umuti wibagiza uri kumva wikumisha si byo ushatse uburozi bwibagiza ukabukubita porofisa ibintu byose ahita byibagiza si byo noneho ukagerageza n'ukuntu yewe narakaburiye nawe ibintu byose akabyibagira rega nanjye nsigaye nkora na porofisa yarangiza kandi uzi ko nawe nyine asa nk'ubibwiraho nanjye rurira ariko nanjye ndabyumva ko urakasha ko aramutse ko nanjye nshaka ibintu hano byadogereye ibintu hano mu rugo rwose akaraza akantuka reka sinakubwira mbese ubu ibintu ni intambara oya namara kwibagirwa uri kumva namara kwibagirwa ibintu byose bose bakibagirwa biradufasha kwihutisha gahunda zacu dushakisha amafaranga ringana n'irara disigaye n'inziza niwe wayitanga natwe tukagenda tukagerageza tugashakisha na muto rero tugashyira hamwe amafaranga twamara kuyabona tugahita dushaka guhitamo barangiza kwaka arambangamiye kandi nawe porofesa arakubangamiye uri kumva ko nyine tugomba kubakura mu nzira tukabikiza mbwe icyo mbona ngomba kwiga nyine igikorwa nyirizina nyacyo noneho nkagitangira nkakiva mu mizi neza ariko nawe ukamenya ubwenge hari igihe umuntu ashobora kuza akakubwira ikintu agira ngo akuremo n'amagambo ugahita utangira ukiba muri kumva ugomba kumenya wenda ikintu uzajya ukoresha igihe urimo uraganira n'umuntu uzi ko umuntu ashobora kugufata aje ahimba ibintu kandi atanga gusa kugira ngo wumve ikikuvamo umenya ko ari porofesa arakuneka ari na kinanjye akaneka gusa jya umenya ubwenge n'utamenya ubwenge uzimenye erega nanjye ntabwo ndi umwana na biriya byose urumva mutoni n'ubundi nawe ntiyari bujye kukwereka ahantu mutoni we mwana ntabwo byari gukunda rwose ari icyo yiyemeje aba yakiyemeje avuze ngo ndabyanze aba byanze avuze ngo ndabyemeye nuko gusa mutoni we ikintu kiwe cyose ni amafaranga ari amafaranga utarabonye akaba ashaka umwana nawe nyine shyiramo akabaraga kugeza aho hantu inda yo narayiteye
igice cyari imbogamizi cyane sibyo ariko nyine urumva umuto kwibagiza bari bavugiye 90 Ni vera ya hari ni bikore ndarira amafaranga kananje njane nyina yangaye ubwo ngubwo ngere kugenda ukora ntwe nyine tugiye ngiye kugerageza ngirevuba vuba nkora umuti nyawo sawara kangende sawara uzambira ikivuyemo wenda mutona kugiye we namperekeza sawa turabona tuza